Yes, what up, my people? This is your boy Yves. Nkuko mubimenyereye rero ni channel yanyu mukunze muri benshi. Uyu mwanya ngiye kubagezaho inkuru nziza iryoshye iryoheye amatwi y'umwana witwa Kajyuri. Kajyuri yaciye ibintu rwose ahanze ku mwana muto cyane utuye mu karere ka Bugesera. Hakomeje kugaragarayo impano z'abana bakiri bato. Inkuru reka Rwanda News 24 yanditse, reka nyibanyuriremo wa munyamakuru wanyu mwese mukunda ariwe Yves. Ngiye kwibaciramo muri make, ariko mwiyumvire ukuntu Imana ikura ahakomeye. Nakwibutsa gukanda subscribe, like, share, comment, kandi kuba komeje kudukurikirana mwese muri mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abatari mu Rwanda. Amakuru tuba tubafitiye yo ni menshi, mutwereke ko muturi hafi natwe turahababereye mu Rwanda, tubagerera mu myidagaduro, mu dukoryo tugiye dutandukanye, amakuru y'abahanzi, amakuru y'ibyamamare, politike, imyidagaduro, imikino ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Iyi channel yanyu tuzajya tubagezaho uburyo ushobora gukoresha telefone yawe igakora nka smartphone, ariko ukayikoresha ibintu bigiye bitandukanye. Kandi nzabagezaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, harimo uburyo ushobora gukoresha imbuga nkoranyambaga zikakubyarira umusaruro, ukaba waziboneramo amafaranga agiye atandukanye. Rero ndagusaba kugira ngo udukomeze udukurikirane umunsi ku wundi. Ntabatindiye rero, ndagira ngo dutangirane iyi nkuru yacu ifite umutwe uvuga ngo umuhanzi Meddy yiyemeje gufasha umwana witwa Kajyuri wagaragaye abyina indirimbo ze akanamubwira ko akunda icyo kurya. Ku mbuga nkoranyambaga hano mu Rwanda hamaze iminsi acicikana amashusho y'umwana arimo abyina indirimbo z'abahanzi batandukanye, ariko bisa naho yambaye imyenda n'inkweto byanduye ndetse biriho n'ivumbi ryinshi. Uwo mwana ni Kajyuri mubona, ngira ngo uyu ni wo mwana rwose wavugishije abantu. Umwana bigaragara yuko akomoka mu muryango utifashije, ariko impano ye yabigiye guhindura ubuzima bwe aya masaha. Amakuru dufite avuga ko uyu mwana ubundi yitwa Hatanga Ishaka Bright, ariko akabazwi ku kazina ka Kajyuri. Uyu mwana akaba aba mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata mu kagari ka Kanazi. Mu ndirimbo uyu mwana yagaragaye abyina harimo indirimbo nka We Don't Care ya Ngabo Medali uzwi ku izina rya Meddy, umuhanzi w'umunyarwanda ariko ubu ukorera umuziki we muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kwa 27 z'ukwezi kwa munani abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter, Meddy yashyize amashusho y'uyu mwana abyina indirimbo y'uyu muhanzi yitwa We Don't Care. Meddy agira ati, ndashaka uyu mwana, niba uzi aho namukura wambwira. Babinyujije muri comments, abantu batandukanye bakomeje kugenda bamuha amakuru yaho uyu mwana Kajyuri aherereye, birangira hamenyekanye neza. Ntibyatinze nyuma y'amasaha make umuhanzi Meddy Ngabo Medali abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter yatangaje ko bamaze kumenya ngo mwana aho mwana aherereye. Yagize ati, mwakoze kumfasha, hari ikipe iri kujya mu Bugesera kubonana n'umwana, Imana ibahe umugisha. Iyi tweet yari iherekejwe n'amashusho y'abana bagera muri batatu bari mu modoka igenda. Gusa uwo twabashije kumenyamo ni umunyamakuru Emmy Nsengiyumva. Abo ni abantu batatu bagaragaye rero muri iyo modoka barimo bajya kureba Kajyuri. Reka mbe ndekeye ahangaha iyi nkuru, ariko ngaruka kugira ngo dusesengure uburyo ibanga ryishe muri iki gikorwa, cyangwa se buriya igihe cyawe cyageze rwose. Bavuga ko Imana ntayitagukura. Ngira ngo uruhano urabona umunyamakuru Emmy wo kuri Yambi TV ari kumwe ndetse n'umwana wamwigishije kubyina. Uwo ni wo musore witwa Safi wakomeje kwigisha uyu mwana kubyina, ariko aya masaha umwana rwose akaba ari mu maboko yagiye mu maboko ya Ngabo Medali, yamwemereye kuzajya amukurira ibyo kurya, imyambaro, yewe n'amashuri akazayamwishyurira, ndetse n'abamubyina n'abamwigisha kubyina akazabamushakira igikorwa cyiza Ngabo Medali. Turibuka umwana witwa Bunani aho yafashwaga
yemewe gufashwa n'umuhanzi witwa Sani. Byarangiye uyu mwana Bunani atagikomeje gufashwa na Sani. Izi trike abahanzi nyarwanda cyangwa se ibyamamare nyarwanda bishobora kurira hit, icyo navuga kurira hit, akamenyekana kubera umwana muto cyangwa se bitewe n'igikorwa kiri aho ngaho, ariko nyuma ugasanga nta n'ikindi kintu bakoreye uwo mwana, kandi nyamara mu itangazamakuru badutangarije yuko ikigiye gukorwa ari uko umwana agiye gufashwa cyangwa se n'undi muntu agiye gufashwa, ugasanga ahubwo babikoze kugira ngo bimenyekanishe bo ku giti cyabo. Ese kuri ngabo medali byo byaba bizagenda bite? Reka dutegereze turebe. Gusa icyo nakwibutsa ni ukomeza gukanda like, subscribe, share, kanda no kukazogera kugira ngo ukomeze kudukurikirana, kurikirana amakuru tugenda tukugerezaho. Tuzakomeza tukugerezeho byinshi bigiye bitandukanye kuri uyu mwana Kajyuri. Ese koko meddy azakomeza kumufasha cyangwa nawe aramutereraho? Gusa akomeje kumufasha, twavuga ngo Imana imuhe umugisha, kuko ni igikorwa gikomeye uyu mwana nk'uko bigaragara ararerwa n'umuntu utifashije, nta nubwo ari mama we umurera, ararerwa na nyirakuru. Ya ngaho murakoze mubane n'Imana, mukomeze gukurikirana channel yanyu. Imana ibarinde, mwari kumwe na Yves. Ciao ciao.